baze barambura ibiganza berekana ko babemeye mu rwego rwabo mu isengesho umwepiskopi aza kuvuga igihe tuza kumva atangiye ati turagusabye data ushobora byose tumenye ko badiakoni Celestin Ernest bamaze kuba abapadiri. Thank you.
utube hafi nyagasani dawe nyirubutagatifu mana ishobora byose gahora witeka uwe uha buri muntu agaciro ukabana rugaba utanga ingabire zose uwe ibintu byose bikesha kubaho uwe byose bikesha kurama kugira ngo umuryango wawe ubimbaga sacerdoti ntuhema kutoramo abambari ba Kristo umwami wawe ukoresheje ububasha bwa Roho Mutagatifu anye na mbere mu isezerano rya kera imirimo washyizemo ukoresheje imihango mitagatifu yo yagenuraga bizaba nyuma yakomeje kujya mbere bigeza aho ushinga Musa na Aroni umurimo wo kuyobora umuryango wawe no kutagatifuza unabatoranyiriza abandi bantu babungirije mu rwego no mu cyubahiro kugira ngo bababera bafasha abashyize hamwe nabo mu uwo murimo nuko igihe Abayisirayeli babaga mu butayu usakaza umwuka wa Musa mu mitima y'abagabo mirongo irindwi bazwiho ubwitonzi nawe yabagira abafasha biyitabaza buri gihe bityo arushaho kuyobora neza imbaga yawe byongeye kandi bene Aroni wabasakajemo ingabire nyinshi zisesekara ku zo wari warahaye Yesu babyara ugira ngo mu rwego rwo guturira mu ngoro yawe ibitambo byo byari incamarenga y'ibyiza bihebuje bizaza nyuma aboneke abantu bahagije bo gukora uwo murimo bakurikije itegeko ryerekeye abahereza bitambo ibihe rero wagennye bimaze gushyika dawe nyir'ubutagatifu nibwo wohereje ku isi umwana wawe Yesu Kristu azari intumwa yawe nkuru n'umusaseredoti w'ikirenga shingiro ry'ukwemera kwacu ubwe yakwituyeho igitambo kitagira inenge kubwa Roho Mutagatifu kandi intumwa ze yamariye kuzitagatifuza by'ukuri aziha kugira uruhare ku butumwa bwe nk'uko uzibonera n'abasangira ngendo bazifasha kugira ngo umugambi wawe gukiza bene muntu wamamazwe utaretsa kandi wubahirizwe ku isi hose n'ubu ngubu rero nyagasani turagusabye tukwinginga ngo ugoboke intege nke zacu maze ku buntu bwawe utugwirize bene abo bafasha dukeneye gukora umurimo wa gisaseredoti uturuka ku ntumwa turakwinginze dawe ushobora byose ngo uhe abagaragu bawe ingabire yo kujya mu rwego rw'abapadiri ongera usendereze imitima yabo roho ubaha ubutungane nibakire umurimo w'ubusaseredoti bwo mu rwego rwa kabiri utangwa nawe nyagasani kandi mu mibereho yabo yose bazabe koko urugero rw'imigenzereze izira makemwa nibabe abafasha badahinyuka mu rwego rwa episkopi kugira ngo amagambo akubiye mu ivanjiri ashobore kwera imbuto mu mitima y'abantu biturutse ku nyigisho zabo no ku buntu bwa Roho Mutagatifu kandi amenyekane hose kugeza ku mpera z'isi. Nibabe hamwe natwe abagabuzi badahemuka b'amabanga yawe kugira ngo umuryango wawe uhore wivugurura ku bw'abatisimu abantu bakesha kuvuka bwa kabiri ngura riturutse kuri aritari yawe kandi abanyabyaha babona uko bigorora nawe
n'abarwayi babona ikiboyerezo ubabare nyagasani n'imihore bashyize hamwe natwe mu gutakambira impuhwe zawe basabira imbaga y'abakristo bashinzwe ndetse n'isi yose wivikagera nuko amahanga yose namara gukoranyirizwa kuri Kristo ahinduka umuryango wawe umwe rukumbi ugenewe kuba ingoma yawe byimazeyo kandi bidasubirwaho kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana mugategekana mu mwe bwa Roho Mutagatifu ukubiye biwarabisimbura n'iteka. Nyuma yo guhabwa ubupadiri Padiri Ernest na Padiri Celestin bagiye kwambikwa imyambaro ya gisaseridoti bakoresha cyane cyane iyo batura igitambo cy'Ukaristiya. Ubaye umusaseridoti kandi umurewa mbere umure